Uje mukunzi wacu wowe udahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Murabizi rero ko ubu tugeze muri wa mwanya tuba tuje kubabwira amakuru abarimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero amakuru yacu tugiye kubagezaho nuko akurikira. Mu karere ka Gatsibo abantu batatu bo mu muryango umwe bishwe n'impanuka ikomeye. Uraza kumenya byinshi rero kuri iyi mpanuka yatwaye abantu batatu bose bo mu muryango umwe. Kuri ubu aka kanya mu gihugu cyo mu Rwanda hasohotse itangazo rigaragaza uko ibiciro ku masoko byazamutse ku gipimo gito kandi kidasanzwe. Nanone rero nitubara kubabwira byinshi kuri iyi nkuru turahita tuza tubabwire n'iyi nkuru yo mu karere ka Nyaruguru, aho muri kano karere umwarimu hihereranye fiancé w'abandi wari ugiye gukora ubukwe, ariko nyine ibyari byishimo byaje guhinduka amarira. Mu karere ka Rubavu kandi naho umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yasezeye ku mpamvu zitarimo ziravugwaho rumwe n'abatuye muri kano karere ka Rubavu. Uraza rero kumenya byinshi kuri iyi nkuru y'uyu mugitifu wasezeye. Ese ni igiki cyaba cyatumye asezera ku kazi kiwe yari asanzwe akora bisanzwe? Rero niyo makuru tugiye kubagezaho. Icyo natwe rero tubasaba nuko mwareba munsi y'aya makuru yacu murabona ijambo subscribe cyangwa sabone, muhite mukandaho n'akazugira kazana ko ni mugasige nako muhite mugakandaho. Icyo gihe muzaba mushimangiye yuko mugiye kujya muba mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Reka dufata akaruhuko gatonya ubundi tugaruke tubaramburira aya makuru tumaze kubabwira mu ngingo. Reka nongere mbaye ikaze rero bakunzi ba KN Radio, aho tubagezaho amakuru abarimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka rero amakuru yacu y'uyu munsi reka tuyahere kuri iyi nkuru yo mu karere ka Rubavu, aho gitifu w'umurenge wa Nyakiriba yasezeye. Uyu rero gitifu yitwa Uwimana Vedaste, usanzwe ari gitifu w'umurenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu. Kuwa 8 Ukwakira 2024 yandikiye umuyobozi w'akarere ka Rubavu amusaba guhagarika akazi mu gihe kitazwi. Ibaruwa ikinyamakuru Bwiza ifitiye kopi yanditswe n'uyu Uwimana Vedaste, uyu gitifu igira iti: shingiye ku biteganwa n'itegeko nomero 08/2020 ryo kuwa 7 z'ukwa 10/2020 rishyiraho sitati rusange igenga abakozi ba leta mu ngingo yayo ya 74, ahavuga ko guhagarika akazi mu gihe kitazwi ari icyemezo cy'umukozi wa leta kigaragaza mu nyandiko ubushake bwe ko guhagarika imirimo yakoraga. Mbandikiye ngira ngo mbasabe guhagarika akazi mu gihe kitazwi kubera ko nteganya kujya gukomeza amasomo mu gihe cya vuba, kandi nkaba nabasha kubifatanya n'akazi ka buri munsi sanzwe nkora nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba. Uwimana Vedaste yemereye iki kinyamakuru Bwiza aya makuru agira ati: nibyo nanditse ibaruwa sezera mu kazi ku mpamvu zo kujya kwiga, ndacyategereje igisubizo bampa. Abajijwe niba nta zindi mpamvu zibyihishe inyuma, yavuze ko nazo ibyanditse ariko kuri avuga ko nta gikuba cyacitse. Uwimana Vedaste yabwiye ikinyamakuru Bwiza ko izi nshingano yarazimazemo imyaka 7 ari umunyamabanga nshingwabikorwa. Mu karere ka Gatsibo rero naho habereye impanuka mbi cyane, impanuka iteye ubwoba, aho abantu batatu
batatu bose bo mu muryango umwe bishwe n'iyi mpanuka yari imaze kubera muri aka karere. Umushoferi wari utwaye fuso iva mu murenge wa Ngarama yerekeza mu murenge wa Kabarore mu karere ka Gatsibo yagonze abantu batatu bo mu muryango umwe abagonga abaturutse inyuma bahita bose bitaba Imana. Ibi byabaye mu ijoro ryakeye tariki ya 8 Ukwakira ubwo fuso yavaga mu murenge wa Ngarama yerekeza mu murenge wa Kabarore yageze mu murenge wa Gatsibo mu kagari ka Nyabicwamba mu mudugudu wa Gatungo ikagonga abantu batatu bo mu muryango umwe barimo gutaha barimo umukecuru umukobwa we n'umwuzukuru w'amezi 6. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba SP Twizeyimana Hamdani yabwiye ikinyamakuru Igihe dukesha ino nkuru ko uwo mushoferi akigonga abo bantu yahise aburirwa irengero aza kuboneka mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu gusa ngo bamupimye basanga atari yanyoye ku gasembuye. Aha uyu muvugizi yagize ati iyo mpanuka koko yabaye yatewe n'uburangare bw'umushoferi yaturutse inyuma y'abantu batatu bose arabagonga. Umukecuru w'imyaka 53 yahise yitaba Imana naho umukobwa we w'imyaka 30 n'umwuzukuru we w'amezi 6 bajyanwe kwa muganga hafi aho bahita bitaba Imana nabo. Uwo mushoferi yabanje kubura aza kuboneka mu gitondo cy'uyu munsi. SP Twizeyimana yakomeje asaba abakoresha umuhanda kwirinda ibisindisha, gukoresha telefone batwaye, uburangare, umuvuduko n'ibindi bibi byose byatuma batubahiriza amategeko y'umuhanda nk'uko bikwiriye. Yavuze ko iyo hagize urenga kuri kimwe muri ibi biteza impanuka zivamo n'urupfu ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Kuri ubu abishwe n'iyi mpanuka imibiri yabo yajyanwe kwa muganga kugira ngo ikorerwe isuzuma mbere yo gushyingura mu cyubahiro. Ibiciro ku masoko byazamutse ku gipimo gito kandi kidasanzwe mu Rwanda. Ibiciro ku masoko mu Rwanda byazamutse ku gipimo cya 2.5% ugereranyije n'uko byari bihagaze mu gihe nk'icyo umwaka ushize. Izamuka rito ugereranyije n'andi mezi yose y'umwaka wa 2024. Muri Nzeri 2024 ibiciro byiyongereye bitewe ahanini n'ibiciro by'inzu, amazi, amashanyarazi, gazi n'ibindi bicanwa byongeraho 4% n'ibiciro bijyanye n'ubwikorezi byiyongereyeho 18.2% ugereranyije. Muri Nzeri 2024 na Nzeri 2023 ibiciro by'ibintu bitarimo ibiribwa n'ibikomoka ku ngufu byiyongereyeho 5% ugereranyije na Nzeri na Kanama 2024 ibiciro byiyongereyeho 1.2%. Iri zamuka ryatewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereyeho 2.5%, n'ibiciro bijyanye n'uburezi byiyongereyeho 8.2%. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko muri Kanama uyu mwaka ibiciro byari byazamutseho 5%, Nyakanga byari 4.9%, Kamena byari 5%, Gicurasi ari 5.8%, Mata ari 4.5%, Werurwe ari 4.2%, naho Gashyantare ari 4.9% na Mutarama aho byari 5%. Mu myaka irenga 2 nibwo bwa mbere ibiciro bizamutse ku gipimo gito nk'icyo muri Nzeri. Mu karere ka Nyaruguru umwarimu yihereranye fiance w'abandi maze ibyari byishimo biza guhinduka amarira n'imiborogo. Umwarimu wo mu murenge wa Rusenge mu karere ka Nyaruguru yasanganwe na fiance w'abandi amenagurirwa ibikoresho byo mu nzu byose yari afite. Mu byumweru 2 bishize nibwo mu murenge wa Rusenge mu karere ka Nyaruguru umwarimu yasanganwe na fiance w'abandi mu nzu asanzwe acumbitsemo, maze uwafashe irembo uriya mukobwa amenagura ibikoresho bya mwarimu. Umwe mu baturage batuye muri kara gace yabwiye ikinyamakuru Umuseke dukesha ino nkuru ko bahaye amakuru uwafashe irembo uriya mukobwa ageze kwa mwarimu
n'umujinya mwinshi arakomanga banga kumukingura niko kwinjira ku mbaraga. Cyakora umwarimu abonye ko uwo musore afite amahane akuramo ake karenge ariruka akizwa n'amaguru. Uwo musore yasohoye umukobwa maze amena televiziyo yari iri mu nzu ya mwarimu. Umuturage wabonye ibyabaye yatangarije itangazamakuru agira ati yaketse ko yasambanye kuko byari mu masaha ya saa 2 z'ijoro. Nyuma y'uko umusore amenaguye televiziyo ya mwarimu akanacyura umukobwa yasabiye irembo, mwarimu yaje gutaha asanga ibikoresho byo byangiritse yihutira kujya gutanga ikirego mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Gusa haje kubaho inzira y'ubwiyunge bigizwemo uruhare n'umuryango w'umusore ndetse n'umuryango w'umukobwa basaba imbabazi umwarimu ubusanzwe wigisha mu mashuri yisumbuye muri ako karere ka Nyaruguru. Ababyeyi bumvishije umwarimu ko ibyabaye nawe yabigizemo uruhare kuko yamaranye umwanya n'umukunzi w'abandi kugeza nijoro, niko kwemera arihwa ibyangijwe bifite agaciro k'ibihumbi 300 y'amafaranga y'u Rwanda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kararanzige ka Manyana Serafine yabwiye itangazamakuru ko nawe yabyumvise cyangwa ayo makuru nawe yamugezeho. Yagize ati nari maze igihe nari mu kazi, cyakora ngarutse nanjye numvise ko hari uwatwaye fiasi w'abandi ariko nta byinshi mbiziho. Kugeza ubu umwarimu ari mu kazi naho umukobwa we ari mu nzira zo kubana n'uriya musore wabaye nk'umurwanirira na mwarimu. Rero iyi nkuru yo muri kano karere ka Nyaruguru niyo idusoreje amakuru yacu y'uyu munsi twari twabateguriye. Gusa niba ukunda amakuru, ibiganiro tukugezaho hano kuri KN Radio, ujye ubitubwira muri comment, nabyo bizaza bidufasha cyane kugira ngo turebe ko ibyo tubagezaho mubikunze cyangwa mutabikunze, kugira ngo muduhe igitekerezo cyaho bitagenda neza tubihindure, kugira ngo noneho ubutaha tuzabagezeho ibintu byiza kandi byizewe. Kandi rero unibuke no kujya ahari ijambo subscribe uraribona cyangwa sabone utukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige nako uhita ugakandaho. Icyo gihe uzabushimangiye yuko ugiye kujya ubu wa mbere kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Mu gihe kandi ibyo byose umaze kubikora kugira ngo n'abandi nabo babimenye, fata ya nkuru yacu uyisangiza abandi kugira ngo bumve aho ibyiza biri, ko nta handi ari hano kuri KN Radio. Ibyo bizadufasha kandi namwe bizabafasha. Mukomeze rero mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe umunsi ku wundi. Amakuru yo ya KN Radio nakagaruka. Mukomeze mugire ibihe byiza.